Sha. Niwe wacyana fresh. Sebora aheruka kudodera iwacu i Nyamasheke, yageze i Kigali ryari sha? Njyewe? Eh. Kigali kabisa, Nyamasheke se ko bamaga iry'itanu, hano ngo sigaye nzenguruka urukweto bakamuha 500. Wakintuwe rero. Navuye i Nyamasheke ngwiga ahantu hose, ahantu wadoderaga, ahantu hose natwaraga inkweto sha, bazidodaga nabi hakiya mubu. Ariko wabonye ko i Nyamasheke natwikaga, sijya wari wa mbere mu Baratwikaga, ariko ubu karitsiye. ngubu, ubu ngubu i Nyamasheke abakorodoniye bose be bahari babaye nk'ubufu kubera bakubuze abantu badodeshaga inkweto. Wakintuwe none, wakintuwe. Nsubirayo, nsubirayo, nsubirayo. Ugomba guhita usubira. Shandagaza hoya, Kigali nureba nabi Kigali naguseze. Do, uzi ko mvuye i Nyamasheke nzanye urukweto rw'umugore kugira ngo urundodere neza neza wa. Yababa data we ya. Urebe urwo rukweto. Ega iyi keci wayiguze ngahe? Nayiguze amadolari 95. Ariko abandi bana muzi gufata abagore neza. Reba ariko. Yewe, i Nyamasheke musigaye muzi kwambara bene izi nkweto. Ewe we, reba n'urundi. None se ko ndeba ari iza Rihanna, mwazikuye he? Rihanna niba uzi kwambara inkweto wenyine. Reba haba data we. Wagira ngo ni ya yindi ya wa muntu waririmbwa tararararara. Nubwo ntabwo muzi, ariko itonde urebe urukweto urakorera umugore wanjye, ariko nashatse umukorodoni wose warudoda. Wa musore. Ndemera ndaza ndaguhiga hano i Usigaye Kigali. ufite umugore?